Hello, hello, my people. Mumeze neza. Ndagarutse none, ubusi tugarutse. Tujye kuvuga kuri bag. Akabag. Akabona. Akabag utwaza uvuye mu rugo, usuka uri mu marembo. Hejuru y'amasaha ne uri hanze yo mu rugo, aka kantu ushaka kwitwaza. Hari abitwaza amashakoshi, inkumi nyine zitwaza amashakoshi, ariko njyewe twaje kushujyana niye ntabwo nifitemo utuntu tw'inkumi cyane nje nitwaza kangaka iyo ngiye bamenye gushibonza rero tujye kureba ibirimo arabizi abahungu benshi bagira amatsiko kuko se ari amashakoshi bashiki bacu bagendana abari mu ntoki yaba umuntu ushaka kwibaza se wowe shakoshi yawe igendamo ikintu kitabura ngiye kwereka ngiye ushakoshi yanjye biba birimo buri wese afite ukuntu akwanga utuntu twe ngiye kugusangiza ushakoshi yanjye wagiye urabona ukuntu ari gatoya ariko kaba gapakiyemo ibintu by'igihumbi ikintu cya mbere kitabura mu ishakoshi ni chargeur ni ikintu nkunda nubaha burya reka nkubwire aho gusiga chargeur mvuye mu rugo nasiga telefone cyangwa njye nsigaje ariko chargeur yanjye nayitwara chargeur yacu rero ni igitwe cyangwa akabuno biterwa no kubyita n'umugozi wayo rero njye ndawuzirika nkawuzirikisha akakaboro kagafimbo fimbo ya ndazirika kugira ngo kaze gukwiramo neza ninkura ninkenera gukuramo ikintu bihite bizamuka kubera ko ari ikiguzi azinga neza gutya icya mbere ni chargeur icya kabiri najya nibagirwa mu ishakoshi yanjye ni bike bike ni ikintu nkunda cyane nkunda kwandika kandi bike irakenerwa ahantu henshi wari wajya muri banki ugatonda umurongo bakagenda bagutambuka kubera ko nta bike cyangwa ngo utegereje umuntu ukize ikaramu ngiye ikaramu ndayubaha ndayigenda n'iteka ryose ishakoshi yanjye irimo bike ikindi kintu nkunda ajenda ibirimo nkunda nabika n'utuntu twanjye utugahunda se cyangwa iki ajenda nayo ni ikintu kiba kiri mu ishakoshi yanjye ikindi kintu kiba kiri mu ishakoshi yanjye ni akakaboro haba harimo rinete le soleil kugira ngo nze kubasha kwirinda izuba ndetse haba harimo n'aka kaboro bahanaguza igihe bizanduye na pochette yayo nyine kugira ngo zitavunika kubera ko barimo utuntu twinshi nakuramo akantu kamwe rinete zacu zikavunika yego pochette ni marque ni Christian Dior sinzi niba uri kuyireba ya ni marque yego ikindi kintu ntajya mbura mu ishakoshi yanjye projekte ni sawa cyane ni sawa ku bantu bose yaba abakobwa se cyangwa abahungu ni ikintu utagomba kubura mu ishakoshi yawe njye mu ishakoshi yanjye sinayibura kubera ko ifasha ibintu byinshi bitandukanye ushobora kuyanaguza intoki ushobora kuyikoresha kuri toilette witawaza urabona kwa kundi tujya mu mapublic toilet hari ukuntu badafite twa dutrik sizi ukuntu batwata urubine bakoresha amatoilette y'ubu ngubu agezweho bakoresha bitawazi iyo utagafite rero iyo utagafite ugerageza gukoresha iyo jeti irafasha cyane ndetse njye nibura mu ishakoshi yanjye ikindi kintu rero ni sanitayiza ni ikintu ntajya mbura kandi birakwiye buri muntu wese atagomba kubura yaba umuhungu cyangwa umukobwa ufite ishakoshi waba utayifite kubera icyorezo covid aka ngaka ni intwaro idufasha guhangana n'iki cyorezo covid kandi kantu ntajya mbura mu ishakoshi yanjye ni utuvuta urabona kwa kundi ushobora gukaraba intoki udafite wenda sanitayiza for example ugakaraba intoki kwa kundi ahantu hose ni itegeko mu rwanda ko winjira ahantu wabanje gukaraba iyo ukarabye intoki udafite utuvuta uba usanga intoki zakanyaraye ukuntu njye n'iteka ryose ndatwitwaza yesi ni uko mbona dushizemo ahubwo tuzagura utundi ikindi kintu ntajya mbura mu ishakoshi yanjye ni aka kaboro aka gatirike rero karimo kabamo ibyangombwa byanjye karimo perimi yanjye karimo ID yanjye mutarebera imyaka harimo ID yanjye
donc permis irangamuntu haba harimo nanone kadi yakazi nkora kuri BTN ni kigano cyanjye sigo modava y'icyo gicaho ku cyumweru ni mugaciko ni kigano cyanjye kadi yanjye yakazi hagira na visa card n'icyo nico kintu nabyo biri mu bintu ntajya nsigana ibintu itwaza cyane hani nyuma rero hari makanda agakingirizo prudence please yes agakingirizo nako ni kintu nitwaza cyane ushobora kwitavuga ngo ura kabici uba witeguye kubikora ya nago mba niteguye ariko nta umenya ubwirageze kandi kindi turi abantu bakuru burya kukagira ahubwo nibaza ko kutakagira ariko kuba udasobanutse ukagira mbibara nk'umuntu kuburi smart kubera yuko karafasha aka kantu intwaro y'ubuzima bwacu karinda ibintu byinshi bitandukanye harimo gutwara inda utateguye harimo ibyorezo nka sida harimo n'izindi ndwara zandura imibonano mpuzabitsina rero iyo ufite akana gakingirizo biragufasha cyane ko ushobora nko kujya gusura umutipe cyangwa se wenda wamenya ntabwo bimbaho ariko ndabiteganya ushobora nko guhura n'umuntu cyangwa se crush cyangwa se boyfriend mwaba mutangiye mugiye kugera mu gikorwa agahita akubwira ngo nta gakingirizo mfite uhita umubwira bebe njyewe ndagafite urumva ko agakingirizo nako ari ingenzi ngenda akagendana akaba kari muri trick ikindi kintu ntajya mburira mu ishakoshi yanjye ni aka kaboro aka rero ni miroir ivanze n'agasokozo urabona ko kubera ko njye ndogoshe nifashisha n'isokoza impamvu ngakunda ni gato karatwarika mu ishakoshi ntabwo gatwara umwanya munini kandi kajubaho ebyiri ndagasokoresha umusatsi wanjye ndetse nkanakireberamo yorumva ko nako ni ingenzi mu bintu ntajya nsiga ikindi kintu ntajya nibagirwa kinini cy'umutwe ndakigendana kugira ngo umutwe nushaka kubizana uretse ko nakunda kubyimenyereza ariko in case ndwaye umutwe ndi mu muhanda se cyangwa ndi ahantu atari mu rugo wenda ngo mbashe kunywa amazi cyangwa se mbashe kuruhuka bihagije iyo mfite gahunda ngomba gukora akantu ndakifashisha nako kari mu bintu bigendana buri munsi ikindi kintu ngendana ni akaboro ni bandana urayizi hari igihe biba ngombwa ko ufata moto rero urabizi ko mu rwego rwo kwirinda tubanza agatambaro kugira ngo tudakwirakwiza icyorezo covid cyangwa tutacyandura nako kari mu bintu ntajya mbura mu ishakoshi yanjye ikindi kintu ntajya mbura ni lipstick ndakuba niba mubizi ntabwo njyewe agatuku niko nkunda gukoresha kenshi ku bantu banzi babona kenshi nkunda gukoresha lipstick y'umutuku nayo rero sinjya mbura muri bag yanjye ikindi kintu najya mbura ni labelo twibuka sinzi niba mwibutse icyo labelo cyera tukiga muri segonderi tukiri abana twa ababyeyi bacu badufungikiraga tugiye muri interina ariko aka karabelo ni keza njye kamfasha igihe hari periyode igera nkagira igihe cyo kuma iminwa rero ndakifashisha rero kugira ngo iminwa yanjye ituma cyangwa se nshaka gukuraho lipstick hari igihe mba ntari muri mudu mva na lipstick iranjabutse ntabwo cyagiye kwifashisha ya rangete yacu nkabanza ngasigaho gato koroha bigakuraho kwa ko dore wabifashe cyane nkahita mpanaguza iyi ngiyi urumva kwijubaho ari menshi ikindi kintu ntajya nibagirwa ni mentos ni nziza zirafasha kubera ko twese byo se dukora isuku yo mu kanwa turi kosa kenshi gashoboka ariko nayo irafasha ituma danka nta kuntu wicaranye n'umuntu muri kuganira wenda amaze igihe atavuga se cyangwa se wenda ntiyariye hari uko umunsi ari kwica ukagira mu kanwa nyine hatari guhumura neza ukuntu bidatewe n'uko utari umunyesuku ariko akanga kiyo ugafite uhita danka uhita uryaho cyangwa ugiye kuri deti cyangwa ugiye kwa boyfriend wawe ukariye nyine y'umuganira ntabwo muganira wigira gutyo wegenye ngo bebe n'umuntu uri hehe ku buryo niyo mugeze igihe cyo gusomana cyangwa se abo ni ku bantu babyemerewe ku myaka 18 kuzamura yafasha by the way ikindi kintu ntajya nibagirwa ni izi trick ntabwo I'm not a big fan wa make up ariko rimwe na rimwe njya ngerageza usibye ko iteka ryose ngewe iyo nshyizeho lipstick biba bihagije ntabwo ikindi kintu njya nongeraho ntabwo ndumfana wa make up uretse ko nta nubwo nzi kuzikora ariko njya nkugendana
twa tuntu ngendana akenshi mu shakoshi yanjye ariko ntajya nkoresha akenshi ariko tujya tubinyenze rimwe na rimwe. Ikindi kintu najya ngura ni papier mouchoir. Papier mouchoir ni bon, irafasha ahantu henshi hatandukanye, ushaka kujya kwicara ahantu hagiye nk'akavumbi ugahanagura. Papier mouchoir na kantu keza buri muntu wese agomba kwitwaza, abahungu cyangwa umukobwa. Ikindi kandi kamero ka papier mouchoir hari ukuntu ku bantu bakoresha makeup cyane, hari ukuntu ushobora kubira ibyuya ariko wishyize nka za foundation, iki abakobwa barabyumva, urumva ntabwo wabira ibyo ngo wihanagure gutya, urumva wituba tugira ibitashi mu maso. Rero ikintu papier mouchoir gufasha iyo wabizicyunzwe cyangwa se ibyuya biterwa no kubyita, ushobora kugira gutya. Ku bakobwa bisiga makeup ushobora kugira gutya bigahita bivaho, kandi ugasigara fasheri zawe zikiriho cyangwa se ukakifashisha uhanagurana ugiye kwicara wenda hasa nabi. Yep. Ikindi kintu ngendana ni shapure. Ndi umukristo ndi uwa Yezu nuko nasezeranye mbatizwa. Ya, nayo ni intwaro yanjye iyo nyifite mba numva meze neza, nayo ndayigendana cyane ni shapure. Urabona ko ibya mbere birarangiye, ariko ishakoshi ikaba ifite udufuka twinshi dutandukanye. Kandi gafuka rero karimo ecouteur iri mu bintu nkunda. Yagiyeho lipstick birasekeje, ariko itsoke ndayihanagura. Ecouteur ziri mu bintu ntajya nibagirwa, ndazikunda cyane kubera ko ushobora gushaka kuvugana n'umuntu, ushobora gushaka kumva voice note iri mu bantu. Donc murabizi na kamaro kayo ni kenshi cyane no kumva umuziki. Merde, ça c'est quoi? Yep. Umva akandi kantu ntajya nibagirwa na parfum ntabwo njya nibagirwa iteka ryose. Ngendana akangaka na kaboro, hari akantu bashyirishamo parfum, ukavidura kuri parfum wisiga witera ugashyiramo gake ko kugendana. Yep. Iyo nkabifite rero akangaka no kagendana iminsi itatu ku buryo yane niwigishe ushobora kwigira gutya. Wow. Ukagenda uhumura usuza umuntu muhahaga akavuga waw. Ikindi kintu ngendana iteka ryose ni aka gatrick. Ikintu kadufasha ni iki rero? Urabona ngiye mfite amenyo yegeranye yo hasi, ushobora kujya ahantu ukarya akanyama wenda nta kirida bafite, cyangwa se ukagira nk'ikintu kiguma mu menyo wifashisha ugakoresha gutya. Ya, kuramo utuntu mu menyo. Ikindi kintu nako ni ingenzi kuri njyewe, ikindi kintu njya mbura kugendana muri ishakoshi yanjye ni flash. Flash ndayikunda, ndayigendana iteka ryose. Yep. Ikindi kintu njya mbura kugendana ni agapfukamunwa. Of course mba nkambaye, ariko hari nako nitwaza. Ubundi ngira tubiri, hari ako mba nambaye. Hari ukuntu agapfukamunwa kandura kubera ko wenda wambaye ka kandi gafite kala nyine igaragara ku buryo ushobora kwandura cyangwa se kakanacika wineva no bafite akandi bitwaza gashobora kungoboka igihe akandi kanjabutse. Ikindi kintu ntajya nibagirwa ni ishakoshi yanjye nta gakapu. Aka kantu ushobora nko kujya kugura ibintu mu mujyi urumva mugaro rwo kugabanya utu depense nyine nk'umuntu akakubwira ngo nta envelope ngo urayishyura. Suze ko ibyo bintu biba mu isoko abakiriya bari kwikora bari kwicururiza akakubwira nkumva ibintu uguze ngo ntabwo upfunyikira ngo na envelope urayishyura. Ngiye mu rwego rwa ekonomi akangaka mba ngafite nkamubwira mubyeyi mwiza mpereza ibyanjye byitwarire. Nako rero kari mu bintu ngendana igihe cyose. Murakoze cyane uyu munsi wari w'isakoshi, rero urabona ko isiba empty kandi tukaba dufite ibintu byinshi kandi byiza by'ingenzi umuntu wese yakenera igihe ari hanze yo mu rugo. Murakoze cyane kubana nanjye muri video. Ntabwo utaha gusa, mbere y'uko ugenda ndagusaba ko subscribe niba utarayikora kugira ngo utume umuryango mugari, ndetse mukore like, comment na share kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bantu benshi batandukanye. Murakoze cyane, amahoro Nyagasani akomeze abane namwe.